Ibyifuzo bitatu. Umugabo n'umugore b'abakene bari batuye uruhande rw'ishyamba. Umunsi umwe ku kagoroba, itumba rica ibintu, batangira kuganira, bavuga ibyo abaturanyi babo bifataga nabi kandi bafite ibintu bitagira ingano. Umugore aza kuvuga ati: "Uwankiza sinamera nka bariya." Umugabo ati: "Ni ishyano kubona bene ba bantu bakoraga ibitangaza batakibaho. Ubu simba nisabiye icyo nifuza." Mu gihe akibivuga, babona umugore utagira uko asa atungutse iruhande rwabo, arabasuhuza, arababwira ati: "Numvise ibyo mwavugaga, none mumbwire ibyo mwifuza, ariko ntimurenze bitatu, kuko nimubirenza ntimurabona na kimwe." Amaze kubabwira atyo, bayoberwa hari igitiye, batangira kuvugana ibyo bakwiye gusaba. Erega ntibyari byoroshye kubona ibintu bitatu gusa ako kanya n'ubukene bari bafite. Umugore rero araterura ati: "Sinjye uhitamo, ariko iyo abana nifite uburenganzira, hari ibintu bitatu nasabaga kandi bifite akamaro koko. Ntacyo mbona cyandutira kuba mwiza, nkaba umukungu kandi nkakiranwa icyubahiro mu birori no mu materaniro y'abakungu." Umugabo aramusubiza ati: "Ibyo byose ntacyo bimaze, kuko umuntu ubifite atabura kurwara cyangwa gupfa akiri muto. Ikiruta ni ukugira ubuzima bwiza, imbaraga no kuramba." Umugore nawe ati: "Ese kuramba byamarira iki umuntu ari umutindi? Ahubwo byatuma aba umunyabyago igihe kirekire. Aho uzi kubura icyo urya no guhora mu maganya? Iyaba wa mugore yaduhaye uburenganzira bwo gushaka ibintu birenze bitatu, kuko mbona dukeneye byinshi." Umugabo aramubwira ati: "Ibyo ni byo koko, ariko reka two guta igihe, dutekereze neza, ejo tuzabe twabonye ibyifuzo bitatu bidufitiye akamaro koko. Reka tube twiyotera, dore imbeho yaciye ibintu." Ubwo abivuga yenyegeza umuriro wari umaze gucika. Nuko umugore arivugisha ati: "Mbega umuriro mwiza! Uwampa inyama ngo unyotse kuri aya makara." Akibivuga atyo, abona intongo y'inyama iraguye. Icyo kiba kibaye icyifuzo cya mbere. Umugabo abonye iyo nyama, umujinya uramwica, abura aho akwirwa, atangira gutonganya umugore we ati: "Mbega umugore w'igisambo! Uko ni ugukunda inyama gusa? Ko duturiye ishyamba, inyama nazo ni ikibuze? Ukuntu wifuje nabi! Icyampa ngo iyo ntongo igufate ku zuru." Umugabo atararangiza kuvuga, babona inyama imase ku zuru ry'umugore. Umugore ararira, agerageza kuyikuraho, ariko biba iby'ubusa. Umugabo abibonye aribwira ati: "Noneho nanjye murushije ubucucu. Mugenzi wanjye, ntundenganye, nkurahiye nkomeje ko ntigize ntekereza kukwifuriza nabi. Nari ndakaye cyane, mbivuga ntazi icyo mvuga. Reka noneho twifuze ubukungu, maze nzakugurire akantu kabengerana uzashyira ku zuru, kajye gahisha iyo nyama." Umugore ati: "Mbese ubu nakwihanganira guhorana iri shyano? Icyampa gusa nkabona inyama inyomotseho." Akibivuga atyo, abona ya ntongo iguye hasi. Ibyifuzo biba bibaye bitatu. Umugabo abwira umugore ati: "Iri ni isomo koko. Ntidukwiye kugondoza Imana. Yo yaturemye niyo izi ibidukwiriye." Birira ya nyama, kuko mu byifuzo bitatu ariyo bari basigaranye. Si njye wahera, hahereye umugani. Dore amasomo atanu y'ingenzi twakura muri iyi nkuru y'uyu mugani. Isomo rya mbere: kwihangana no gutekereza neza mbere yo gufata imyanzuro. Isomo rya kabiri: gushyira hamwe no kuganira mbere yo gufata ibyemezo bikomeye. Isomo rya gatatu: kwirinda uburakari no kwirinda kuvuga ibitabanje gutekerezwaho. Isomo rya kane: kumenya gukoresha amahirwe neza. Isomo rya gatanu: kutagira irari ry'ibintu bidafite agaciro karambye. Umwanzuro: iyi nkuru twigisha ko mu buzima tugomba kugira ubwenge, kwitonda no gufata imyanzuro yatekerejweho neza. Amahirwe arashira, kandi iyo utayakoresheje uko bikwiriye ushobora kuyapfusha ubusa, nk'uko byagendekeye uyu mugabo n'umugore. Dukwiye kandi kwirinda kuvuga ibintu tutatekerejeho, cyane cyane turi mu burakari. kuko bishobora kugira ingaruka mbi. Ikindi kandi, ni ingenzi kumenya gukoresha amahirwe tubonye mu buzima, aho guhatiriza ibyo dushaka tutatekereje ku ngaruka zabyo. Kubaho neza si ukurundanya ubutunzi cyangwa kugira ubwiza gusa, ahubwo ni ukugira ubwenge bwo gukoresha neza ibyo dufite no gufata ibyemezo bikwiriye n'akamaro k'igihe kirekire. Mu buzima bwa buri munsi, dukwiye kwiga kwihangana, kumvikana n'abo tubana no gukoresha neza amahirwe yacu aho kuyasesagura ku bintu bidafite akamaro karambye. Murakoze.